ibihe byiza bakunzi ba Asante TV rekanizire ku mumeze neza cyane gatano kuri gatano njye nitwa Valence Zabrumana njye tubana umunsi ku munsi angaha kuri Asante TV rekanizire ko ibyo muri gukora byose biri kugenda neza cyane uyu munsi nkuza niye makuru menshi agiye atandukanye nkubwira ko uyu munsi hari byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa hariya murasaza bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse ni nako hari nibindi byinshi bigiye bitegurwa bagomba kugenda nkugezaho umunsi ku munsi uyu munsi ndakubwira ko M23 yazindukiye ku muriro ndetse igenda irwanya FARDC ndetse nabitwa Wazarindo ahitwa Isake rwongeye kwambikana ibyo byose tubiganaho turebe uburyo byifashe ahitwa Evariste ndayishimiye Neva uyu nguyu ni president w'igihugu cy'u Burundi yasabye abongereza kubyubakira ndetse no kumwubakira umuhanda wa gari ya moshi ese ibyo byose arabikora uyu mubano wa ba uturutse kuki ni mu gihe amaze iminsi agenda avuga amagambo menshi agiye atandukanye avuga ko igihugu cy'u Burundi uyu munsi gikize ndetse kiri mu rwego rwo hejuru ko nta muntu ugomba kuba yahungabanya umutekano wacyo ko kiri kugenda gitera imbere ndaza kugira n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye hari ya mu Bugande daho ahizweho itegeko rivuga uburyo ibintu byose bigomba kugenda abantu b'abayobozi bakurunga ati nta muyobozi ukwiriye kuba adakora sport ese iryo tegeko rya barije abayobozi bamwe bazari basha no kwibaza uburyo ibintu bigomba kugenda hariya mu gihugu cya Uganda byinshi cyane bagomba kugenda nkugezweho bigiye bitandukanye hariya muri Congo ku munsi w'ejo nibwo hagiye hakorwa inama igitandukanye yahuze igisirikare ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta yega ku buryo M23 igomba kuba yatsisirwa hariya iwabo ese ibi byose biravugwa kubera iki byaba byiteze ko bishobora kuba byakemuka ibi byose rero ni byerekana uburyo uyu munsi hariya M23 ikomeje guteza ikibazo duhereye kuri iyi nkuru ivuga uburyo uyu munsi M23 byifashe hariya mu gihugu cya Congo nuko abaturage bahatuye bakomeje kugenda bibaza ese ibi biraza kugenda gute noneho uyu munsi ikiri hariya muri Sake nuko umutekano utoroshye cyane ingabo za leta ya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo zifatanyije n'urubyiruko ruzwi ku izina rya Wazarendo baramukiye mu ntambara abagabye ku mutwe wa M23 mu rwego rwo kugerageza gukura uwo mutwe mu misozi ikikije umujyi wa Sake kugira ngo bafungure umuhanda wa Sake ahitwa Minova aho ngaho hose hamaze iminsi harafunzwe uyu mutwe wa M23 wari waramaze kwigarurira bavuga ati nta muntu ukwiriye kwerekeza hariya igoma ndetse nangaha muri Minova hose bari bamaze kugenda bafata amakuru rero aturuka ku mirongo y'uru rugamba aravuga ko iyo mirwano yatangiye kuva mu rukerera rwo kuri uyu wa 27 masaha y'isaa 9 za mu gitondo ababikurikirana hafi rero bakavuga ko iyi mirwano yatangijwe n'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ni FARDC hamwe n'abafatanyabikorwa bazo bose barimo ingabo z'u Burundi FDLR abashanshuro ingabo za SADC ndetse n'aba muri Wazarindo abangaba basunkano n'inkama imaye abangaba bamaze iminsi bagenda bakoresha urubyiruko rw'abana batoye bavuga bati ese ibi byose birakorwa kugira ngo bigende bite inkuru bamaze iminsi bavuga ko itikomeje kugenda iteza ikibazo hariya mu gihugu cya Congo ababyeyi benshi ntibemera bikomeje kugenda bikorerwa ku bana babo abo rero bakemeza ko iyi mirwano igemije kugira ngo iryo huriro rya leta ya Kinshasa rirebe uburyo ryakura umutwe wa M23 muri iyo misozi mu rwego rwo kwikuraho igitutu cyo kuba umutwe wa M23 waragiye ufata ibice bigiye bitandukanye ndetse no kuba uyu munsi uyu mutwe ushaka kuba wafata ibice binini bigize umurwa mukuru wa hariya mu majyaruguru nanga harimo Sake ndetse na hariya igoma ibice byose bigaragara ko uyu munsi Congo ibashije kuba yabitakaza cyangwa se bibashije kuba byayiva mu biganza ni ibintu bitakorohera Congo byanye nuko ubukungu bwo muri ibi bihugu cyangwa se muri iki gihugu cya Congo bwubakiye cyane ku mujyi wa Goma ndetse n'ahari ya Isake umuhanda rero leta ishaka kwambura umutwe wa M23 anoturuka muri uwo mujyi wa Sake uhurereye ahitwa hariya muri Kivu ya ruguru ukerekeza ahitwa Bukavu aho hose
M23 uyu munsi iri kwayobora ahangara rero kugeza hariya ibukavu muri Kivu yepfo aho sinahamaze kugotwa n'umutwe wa M23 unyuze rero mutundi tujyi dutoya duca ahitwa shasha ndetse nahitwa Minova aho sinahamaze gufatwa n'uyu mutwe wa M23 bigaragara M23 ntago ishaka kuba yaharekura amakuru rero atangazwa n'uruhande rw'umutwe wa M23 akemeza ko nayo idashaka kurekura uwo muhanda kuko aribwo uburyo yahisemo mu rwego rwo gukomeza kumvisha leta ya Congo ko ishaka ibiganiro ahangara rero biravugwa ko mu gihe Congo itakemera ibiganiro hagati n'umutwe wa M23 ati ibyo batekereza byose niyo babyihorera ntacyo byaba bimaze hatabayeho uburyo bwo kuba ahazaho ibiganiro M23 iti umunsi hatabaye ibiganiro twebwe ntawo tuzigira twemera kuba twarekira cyangwa se ngo dushyire hasi intwaro na ruhande na rumwe ubu ngubu kugeza ubu muzihanganye rwari rwemeza iby'imirwano yemejwe n'ibitangazamakuru ndetse n'abanyamakuru begereye aho ibintu biri kugenda bibera nibo bagiye bavuga ibyagiye biba ariko se noneho ibi ngibi bimeze bite biraza kuba byakemurwa gute kugeza ubu rero umutwe wa M23 ugenzura imihanda yose migari yerekeza mu mujyi wa Goma ufatwa nk'umujyi mukuru w'intara ya Kivu yaruguru abahanga rero bakemeza ko ibyo ubundi n'ubundi buryo bushobora gukoreshwa mu gufata imiji aho kuba ufite uyu muhanda bishoboka ko n'ingabo za Kongo zishaka kujya hariya zitabona aho zica ndetse n'izindi zoshobora kuba zahaca ntabwo zibona aho zica inzira yoroshye ubu ngubu n'inzira ya Kivu ndetse n'inzira yindi yo kuba bazamuka bakaba bagenda bagaca ku ndege bagikora ku kibuga cy'indege n'ahandi bafite ho kunyura kugira ngo bagere hariya igoma ibi byose nibikomeje kugenda bihavugirwa abahanganye rero na M23 bagenda berekana ko uburyo bundi bushoboka ari ukuba bahuza amaboko bakareba ko batsinda cyangwa se bakaba bavana uyu mutwe wa M23 hariya muri Kivu y'Amajyaruguru ariko ibi byose biravugwa mu gihe abaturage bo bakomeje kuvuga ko bakomeje kuba inzira karengane cyane ko leta ya Congo ngo ntacyo iri kugenda ibafasha kugira ngo barebe ko bakomeza guhangana no kuba bava mu bibazo barimo uyu munsi by'ubukene birimo no kuba iki gihugu kiri kugenda gitakaza abasirikare bagiye batandukanye ndetse n'abaturage bakomeje kugenda babigenderamo uyu munsi miliyoni zirenga 25 zose ziri mu bihe by'ubukene biterwa no kuba uyu munsi hariya leta ya hariya Kinshasa idahitamo ibiganiro birambye n'umutwe wa M23 ikindi kiriho nuko uyu munsi hariya mu Burundi perezida waho yitwa Neva arimo arifuza ko uyu munsi bwongereza ndetse bwagenda mu mufasha rwose akaba yabasha kubona ngo umuhanda ushobora kuba wamufasha no umuhanda mwiza wa gari ya moshe yifuza ko ashobora kuba yabona hariya iwabo ese ibi byose arabyifuza kugira ngo bigende bite na magambo agenda yerekana ko uyu munsi ngo u Burundi buri mu bihe byiza ndetse ibihe byo kubanda yishimiye ashaka ko igihugu cye nacyo cyaba cyatera imbere umukuru rero w'igihugu cy'u Burundi perezida ndayishimiye Evariste yakiriye abashoramari bakomoka hariya mu Bwongereza bavanzwe ndetse bazanywe n'ibikorwa bigiye bitandukanye abangaba rero akaba ari abantu yifuza ko bashobora kuba bagira icyo bahindura mu gihugu cye bakaba bamuha byinshi mu byo yifuza iyi ngi na ASANTE TV we kandi subscribe butukomeze ikintu twibanira umunsi ku munsi umenya amakuru menshi abagiye agezweho kuko ngiye wemba ngufitiye byinshi cyane mucike mu kanya bafite inkuru yindi